zaratwe no gusenga. Hari abagabo beza banditse amateka mu mibereho yabo, baranzwe no gusenga. Dore dufite ibihamya mu byanditswe byera bitwereka intwari zaranzwe no gusenga. Hari abagabo beza banditse amateka mu mibereho yabo, baranzwe no gusenga. Umugabo Eliya uwo yabaye intwari kubera gusenga. Umugabo Enoke uwo yabaye intwari kubera gusenga. Umugabo Eliya uwo yabaye intwari kubera gusenga. Umugabo Enoke uwo yabaye intwari kubera gusenga. Satura Kadeshake ndetse na Abedenego bayobowe na Daniyeli, baranzwe no gusenga. Ndetse na Abedenego bayobowe na Daniyeli, baranzwe no gusenga. Iyo umuntu asenga erega bashinganye, iyo umuntu asenga aba afite uburinzi kubera gusenga. Ntacamuvogera kubera gusenga, ntacamuvogera. Iyo umuntu asenga erega bashinganye, iyo umuntu asenga aba afite uburinzi kubera gusenga. Ntacamuvogera kubera gusenga Imana, ntacamuvogera. Niba ushaka ubuzima bwiza nshuti yanjye senga, ntabwo nshuti senga. Niba ushaka kuba udasanzwe birakwiye gusenge, uzahabwa agaciro kubera gusenga, uzahabwa agaciro kubera gusenga. Niba ushaka ubuzima bwiza nshuti yanjye senga, niba ushaka kugira ijambo ntabwo nshuti senga. Niba ushaka kuba udasanzwe birakwiye gusenge, uzahabwa agaciro kubera gusenga, uzahabwa agaciro kubera gusenga. Muri famiye yawe kubera gusenga, iyo mu kazi ukora kubera gusenga, mu mibereho yawe kubera gusenga, uzahabwa agaciro kubera gusenga, kubera gusenga, kubera gusenga. Senga Imana nibwo buzima. Imana ishimwe, Amen. Imana ishimwe. Gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Imana yacu ni hafi icyubahiro. Turi muri ka kanya k'ijambo ry'Imana. Urakoze. Reka n'ubundi mwene data akomeze abibwira anatugezaho n'ijambo ry'Imana. Amen. Murakoze kutwakira muri uyu mwanya mwiza Imana yatugeneye wo kugira ngo tugane ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Amazina ni Safari Jean Pierre, nkaba ndi umwarimu mu itorero rya ADPR, nkaba nkorera umurimo w'Imana ku mudugudu wo muri paruwasi ya Rukurazo, ku mudugudu wa Nyagatovu, hariya hafi na hoteli No Printemps, cyangwa se ugeze hafi ya gare ya Kimironko uhita werekeza munsi ya hoteli No Printemps gatoya, niho urusengero rwa ADPR Chapelle Nyagatovu ruri. Uturutse kuri stade Amahoro ni munsi ya Kiye, y'amashuri ya Kiye hariya ku Kimironko. Imana irebaho umugisha, naho ngaho dukorera umurimo w'Imana. Rero dushimiye Imana ko Imana yatanze uburyo bw'ivugabutumwa kuri izi mbuga nkoranyambaga za YouTube.
tukaba rero twishimiye gukora umurimo w'Imana. Amen. Mu rwego rwo kugira ngo rero tudatinda, reka n'ubundi tuganire ijambo ry'Imana, dukomeze tuvugira Imana kuko niwo murimo Kristo yaduhamagariye tukiri muri iyi si. Imana rero ibaho umugisha. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ibice byaho ni ibice 12. Umurongo waho turahera ku murongo wa 6, hanyuma tuganire kuri iryo jambo, dukomeze twumve icyo Imana ivugana natwe uyu munsi. 12. Byakozwe Ibice n'intumwa, 12. ibice 12, Umurongo wa 6. umurongo wa 6. Reka dusomere. Titre y'amagambo ubundi iravuga ngo Herode ashaka kwica Petero, marayika aramukiza. Muri uwo murongo neza. Titre y'amagambo iravuga ngo Herode ashaka kwica Petero, marayika aramukiza. Ngasoma rero kuri 6. Umurongo wa 6 rero uravuga ngo Herode araye ari bumusohore, iryo joro yari asinziriye hagati y'abasirikare 2 aboheshejwe iminyururu 2, abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho, umucyo waka mu nzu, marayika akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe, abigenza atyo. Arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira. Hallelujah. Ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rurabikingurira ubwarwo. Barasohoka banyura inzira imwe, uwo mwanya marayika amusigaho. Komeza na 11. Petero agaruye umutima aribwira ati noneho menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura mu maboko ya Herode, ikangiza iby'ubwoko bw'Abayuda bwatekerezaga byose. Imana ishimwe. Reka tufatanye n'undi murongo mu bice 28 by'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umurongo wa 6. Ibice 28 igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umurongo wa 6. Twihuse. Umurongo wa 6. Umurongo wa 6 babandi. Ubundi titre y'amagambo iravuga ngo Inshirira Pawulo ntiyagira icyaba. Amen. Umurongo wa 6 tukavuga ngo babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfa kindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyo abaye, barahindura bati ni Imana. Rakoze cyane. Imana yoguha umugisha kudusomera neza ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira rero ku ijambo ry'Imana nk'uko turisomye, kandi ndakangurira umuntu wese kuba maso tukumva icyo Imana ivugana natwe. Amen. Sinzi rero niba mwakurikiranye tugitangira, twatangije indirimbo yitwa ubuzima busenga nibwo buzima. Rero muri uyu mwanya nifuje ko tuganira kuri teme y'amagambo yitwa imbaraga ziva mu gusenga. Haleluya. Imbaraga ziva mu gusenga, cyangwa se mu yandi magambo imbaraga z'amasengesho. Imbaraga z'amasengesho, iri ni ijambo nkunda cyane. Iyo narigezemo mba numva nuzuye. Ku mugani wa Israheli Mbonye niwe warimbye aravuga ngo ndumva nuzuye amashimwe n'ukuri Uwiteka yakoze umurimo. Haleluya. Amen. Iyo ngiye kubwiriza ku mbaraga z'amasengesho, ndabyumva cyane kuko mba nzi icyo imbaraga z'amasengesho zankoreye. Kandi ni n'abantu twese muri rusange twagiye tubona Imana mu buzima butandukanye. Abanyarwanda twabonye Imana
cyane ububajije umunyarwanda uti Imana urayizi? N'udakijijwe reka ngubwize ukuri abanyarwanda bazi Imana. bakubwira ko y'ibibahandi uzajya ugenda ubibonera mu mazina bajyaga bita abana babo ba Habarurema, ba Harerimana, tumfite amazina yabo, Bamutuyimana, kandi kuko izina ryawe naryo niho Tuyimana Leonira, Hakizimana. yaha urakoze cyane. Birumvikana rero ko abanyarwanda bazi Imana niyo yaba atajya mu rusengero ariko Imana arayizi. Amen. Rero niwo mwanya numva ngira ngo tuganire ku mbaraga z'amasengesho nihuse, kugira ngo tutanatinda. Umutwe w'amagambo mwawumvishe, ijambo ryavuze ngo Herode ashaka kwica Petero maze marayika aramukiza. Aho rero uwo mutwe wonyine niwo ukubiyemo imbaraga z'Imana, kuko hari impamvu Herode yashatse kwica Petero, ariko se kuki atabigezeho? Kuki atabigezeho? Ibyo biravuze ngo impamvu atabigezeho hari imbaraga zamubujije kubigeraho, kandi yabishakaga afite n'ubushobozi bwose, ariko arananirwa kubera imbaraga z'iki? Z'amasengesho. Imana ishimwe. Ndumva ntangiye gufashwa. Imana ishimwe cyane. Bene data mukurikiranye iyi channel yacu, ndagira ngo mukunde gusenga. Haleluya. Kandi ndabakangura ko imbuga zagiyeho nyinshi za macano y'abantu benshi, tujya dufungura ama YouTube tukara channel z'abantu benshi, ni ugusenga Imana. Nta zindi business no kwamamaza ubutumwa bwiza. Rero mujye murushaho gukurikirana ijambo ry'Imana. Ubu nibwo buryo dusigaranye, ngira ngo isengero murabizi zimaze iminsi zifunze, ariko urusengero nyirizina n'umuntu n'umutima w'umuntu. Kuba rero ziriya zifunze umutima zitandukanye, ziriya zose bagiye bafunga kubera ibihe bya COVID turimo, ni ngombwa nyine, byari ngombwa. Nawe uri umuyobozi niko wabigenza, wari wazifunga. Ariko nyirizina umutima, urusengero nyirizina ni umutima w'umuntu. Ujya imbere y'Imana, ujya imbere y'Imana ugakomanga, ushaka kureba Imana. Murakoze rero reka twiganirire, babwire ko nta kibazo ivugabutumwa rirakomeje rwose, zaba zifunze zanafungurwa, ariko rirakomeje. Gucyambere ni umutima wawe. Ijambo ravuze ngo Herode ashaka kwica Petero marayika aramukiza. Ijambo ravuga usomye ku murongo wa mbere niho havuga ngo muri iyo minsi umwami Herode afatira abo mu itorero kubagirira nabi. Bibiliya iravuga ngo yicisha Yakobo inkota. Ngo akimara kwicisha Yakobo inkota, ngo abayuda baranezerwa cyane. Ndashaka kuvuga kuri aba bayuda, ngo abayuda baranezerwa cyane. None ngo Herode abonye ko anejeje abayuda, abonye ibyo akoze bikoze abayuda ku mutima, ngo ashaka no kwiyongeza, kandi anabigeraho ngo afata Petero, nawe aravuga ati uko byagenda kose nawe ndamwiyongeza. Kubera ko nishe Yakobo mbonye abantu banezerewe, ubu noneho nimbaha Petero bararushaho gukora pate, barakora umunsi mukuru, baraserebura. Reka nkoresha imvugo y'abiki gihe. Arangije ngo afata na Petero. Ariko nyiraha ari ijambo nkunda kuvuga, rivuga ngo ni Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Mumfashe duhereze Imana icyubahiro aho muri hose. Imana ishimwe. Haleluya. Ni Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Bivuze ngo iki? Munyarwanda yigeze aca umugani, aravuga ngo kubaho ngo kwimishwe y'inkoko ngo suko ari imbabazi z'iki? Z'agaca. Ubundi agaca mu mipango yako nta mpuwe kagira. Iyo kabonye umushwi karakubita, karakubita. Noneho rero ngo kubaho kwimishwe y'ingo si impuwe z'agaca. Yarashatse kuvuga iki? Kuba umuntu abayeho ntabwo ari kubw'imbabazi hari se za Satani, sinzi uko nabivuga, ahubwo yashaka kugaragaza ko ari Imana irinda umuntu mu buzima bwe bwose akabaho. Ko umuntu atabeshejweho n'undi, ahubwo Imana ari itubeshejeho.
haleluya, amen Imana yacu nishimwe. amen Arangije rero narindi kuri uyu murongo uvuga ngo ni Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwabo. bwacu Impamvu mbivuze Herode yishe Yakobo abona biremeye, abonye byemeye aravuga ati ahari se no kuri Petero birashoboka, aravuga ngo birashoboka nawe namwica bigakunda. Arangije yumva ko bishoboka, ariko haleluya, amen arabigerageza mu kubigerageza kwe rero hari imbaraga ndakumirwa z'ijuru zamuhagaritse zituma atabasha kugera ku cyo yari yagambiriye. Ariko yari yagerageje kugira gute yari yagerageje kwica Yakobo, abonye bikunze arangije abageze gute abashatse no kwiyongeza, ngo amare kwiyongeza biravuga ngo afata na Petero. Amaze kumufata ngo kubera ko hari mu minsi mikuru y'imitsima idasembuye, urumva bari begereje bya Pasika, aravuga ati ntago Petero ndi bumwice nonaha, ntago ndi bumutange ngo nawe bahite bamwica, ahubwo afata icyemezo ngo cyo kumubikira abantu. Nimunyumvire namwe ariko reka mbabwire shitani n'umugome. Afata icyemezo cyo kumubikira iki abantu, amubikira b'Abayuda, ngo agira ngo azamuhe iminsi mikuru nirangira azamuha abantu bamugenza uko bashaka, bongere bamwice nabwo nawe bamwice nk'uko bishe Yakobo. Kandi ubwo utagira ngo byari byoroshye, hari kubyumva ubu tubiganira wagira ngo ni inkuru y'iswari turi kurakonta, ariko nyirizina reka mubwire ngo byari bikomeye. Iki gihe cyari gikomeye, haleluya, amen ariko ndashimira Imana ijya ibasha kurinda umukiranutsi wayo. Hari indirimbo ngira ivuga ngo nabonye umukiranutsi Imana imukunda. Imana ikunda umuntu w'ikiranukira. Petero rero nubwo yinjiye gereza na Yakobo bakamufata, ariko nta byaha bari bafite, bari abakiranutsi b'Imana. Imana yacu nishimye. Arangije rero ngo aramufata ngo amushyira mu nzu y'imbohe. Amushyira mu nzu y'imbohe. Nkunze kuvuga imbaraga eshatu. Imbaraga zingahe? Eshatu Herode yashyize kuri Petero. Yamushyize ngo mu nzu y'imbohe, aramufata kabisa, aramurindisha. Urumva nawe imbohe y'umwami sugira ngo yari yoroshye? Ntabwo byari byoroshye. Imana tugire neza. Imbohe y'umwami ntabwo byari byoroshye, yagombaga kurindwa kugeza ubwo umva aho ari nta civiliyane, nta wundi dosiye nta wagombaga kuyikurikirana. Kubera iki? Ni nyir'ubwite wamwifatiye. Abagabo barutana, ni nyir'ubwite wamwifatiye. Ntabwo rero byari gukunda ko Petero hagira umukurikirana. Buriya iriya yari nka burundu, kandi urumva yari ategereje gupfa nta kindi. Herode yari amubikiye kwari kugira ngo azamutange nawe bamwice. Ariko ndashimira Imana, haleluya, ndashimira Imana nubwo shitani yagiye aducukurira imyobo, akadutega imitego myinshi, agatega impfu nyinshi, ariko ndashimira Imana igikuraho impfu. Ibintu ntidushaka tubiha agaciro. Mu ijuru hari Imana igikuraho impfu zitandukanye. Wari uzi ko birangiye, ariko wajya kubona ukabona biratangiye. Ndabyibuka nkanjye mu gihe cya genocide mu ntambara, nahuye n'interahamwe turimo duhunga, ibirambonye yari yikoreye agatanda k'ibyuma, ibibaga, ibisongo, mbese ibyuma iyo biva bikagera, avuga ati kabisa, ati ndakwica. Ambonye ati kaze neza mboga zizanye. Ariko Imana ikaba yarabwiye mama, haleluya, iramubwira ngo mu bana ufite wowe uzapfa n'umugabo wawe azapfa, ari we papa, n'abandi bana bato. Atariko mu bana ufite hazasigaramo abana batatu. Ndavuga ngo ni ubwo nyivukana na bashiki banjye babiri, ngo turi batatu. Rabati nzabaha agakiza, niko Imana yavuze, kandi bazaba abakozi banjye. Ariko Imana avuga ngo uw'umuhungu we azankorera cyane.
amen. Yesu ashimwe cyane. Urumva rero Imana yabwiye mama, iramubwira ayo magambo yuko bo bazapfa ariko twebwe tugasigara, kandi uko bimeze niko twasigaye. Imana ishimwe kuri indi jambo ryayo ikarisohoza. Ijambo ryayo uko bashiki banjye nibo twasigaye, nanjye Imana ihabwe ikibazo yagize neza. nuko urumva rero icyo nashaka kuvuga ni Imana y'ijambo ryayo. Nubwo bashaka kunyica, ni urugero ndimo kugira ngo tugane ku ijambo ry'Imana, nubwo bashakaga kunyica, ariko hari icyo Imana yari yaramvuzeho. Sinzi niba tubyumva kimwe. Turabyumva kimwe. Hari icyo Imana yari yaramvuzeho, ko yari yavuze ko ntazapfa, kandi ryivuze igira irinda. Haleluya. Iraririnda ikarikurikirana ikarisohoza. Nuko urumva iyo naramufashe rero nari nzi ko ibyanjye birangiye, ariko ngiye kubona injyana mu rugo aho yabaga, nsanga barimo barasekura ubugari, birambwira ngo turakoresha buriya bugari. Arambwira ngo nyoko na so bari hehe? Niba ari mu ishyamba n'abasizi yo ntabwo nzi aho bagiye. Interahamwe zene wanyu ziraje, duhita dukwirwa imishwaro turiruka. Tugomba kujya kubanyereka. Nuko ndabwira ati bariya, ati ndangira zamuka iryo shyamba urahura nabo, ariko njye nagira ngo agende nyine andeke. Buri muntu abasamaye, ibyo byakomeye umuntu abasamaye. Nuko ngiye kubona ubwoba bwanyishe, mvuga nti birarangiye, abandi nanjye nkurebe mana mama yasenze. Haleluya. Nuko ngiye kubona mbona irandetse, ihita irangira bene wabo aho ngo hari abantu ngo bari iyo ruguru mu ishyamba, na mama na papa bose barimo n'abandi bana. Njyewe birandetse baba barirutse bagiye gushakamo. Ndavuga nti wa mugani Imana ize kurinda. Mbona rero mbavuyemo gutyo, ariko urumva ko nari ngeze kuri po yo gupfa. Nahuye n'ibinyica, mbese n'igihe cyageze, ariko igihe cy'Imana ntikiragera. Imbaraga zayo. Haleluya. Kubera icyo Imana yatuvuzeho, Imana igira indi jambo ryayo ikarikurikirana, karinda n'uwo yaribwiye, kugira ngo rizasohore. Rero nicyo nashaka kuvuga. Petero yinjiye muri gereza ari umukiranutse. Mu kwinjira muri gereza rero, ndetse na Yakobo bari abakiranutse. Imana itugire neza. Ubundi ku bantu bazi amateka y'itorero uko ryavutse, n'uburyo ryarwanijwe, icyo gihe cyaba Petero, urabizi ni cya gihe Kristo yari amaze gusubira mu ijuru. Ni cya gihe yari amaze kujya mu ijuru, kandi abahaye ikintu cyitwa imbaraga. Haleluya. Kuko hari ijambo rivuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka we, ngo nibwo muzaba abagabo bo kumamya i Yerusalemu, i Yudaya, i Samariya, no kugeza ku mpera y'isi. Imana ishimwe. Nibwo muzaba abagabo bo kumamya i Yerusalemu. Icyo gihe nashaka kuvuga cyari igihe intumwa zacanye umuriro, kuko igihe zawucaniye ni igihe umwuka wera yamanukaga. Hanyuma umwuka wera amaze kumanuka, amanukira intumwa, noneho Petero arasohoka avuga ubutumwa. Aravuga ngo yemwe bagabo b'i Yerusalemu, ntimugire ngo twasinzihira nk'uko bamwe muri mwe babyibwira, ngo ahubwo ibi mubona byahanuwe n'umuhanuzi Daniel. Yoweri, urakoze cyane kumfasha, ngo yuko mu minsi y'imperuka Imana izasuka umwuka wayo ku bantu bose. Iki cyari igihe rero Imana yasutse umwuka w'ivugabutumwa, rya rindi rihindura abakizwa. Icyo gihe ngo Petero abwiriza, haleluya, numva nongeye gufashwa. Icyo gihe Petero abwiriza ngo hihannye abantu bagera mu 3,000. Ko wagiye mu biterane rero ndabizi nawe wagiye mu biterane, ko wabigiyemo wigeze ubwiriza ngo hihane 3,000 uwo munsi. Ahihanye benshi ni 100. Ariko icyo gihe kubera umwuka wera w'Imana yari yamanutse. Haleluya. Ariko umwuka mu mureke ajye yikorera imirimo. Ubundi sinzi n'ibyo abantu babamo, ngo bagwivuga ubutumwa ugasanga abantu barahirimbana,
ngo barahindura abantu. Wowe ufite ubushobozi bwo guhindura abantu, ntabwo wabahindura. Twebwe turavuga ariko umwuka aremeza, kuko ijambo riravuga ngo naza azatsinda ab'isi, narangiza kandi abemeza. Haleluya. Ni ibintu bibiri umwuka agomba gukora, ni ugutsinda ab'isi bagatsindwa. Umusambanyi akemera ko ari umusambanyi, umurozi akemera ko ari umujura, kandi agafata n'icyemezo cyo akemeraga. Umwuka aratsinda yarangiza akemeza. Mana yacu nishimwe. Nari nshatse kuvuga rero ko icyo gihe cyari igihe cy'ivugabutumwa ry'ububyutse rya mwuka wera. Haleluya. Nuko rero twari turi ku buryo Herode imbaraga z'amasengesho yakuye inzu y'imbohe. Urakoze cyane. Twari turi ku buryo Herode yafashe Petero ashaka kumwiyongeza. Niyo topic turiho turimo turaganira. Marikire neza yashakaga rero kugira gute kumwiyongeza, ariko abitore uretse gatoya numva urimo wihuta kandi nta muntu ugira mbere y'umuziki. Iri jambo ryaranyishe nanjye, urabona ko mbese nabaye intere kubera ijambo. Undi jambo ryakwica rikakurangiza neza. Hari umukecuru wigeze batubwira ngo yishwe n'indirimbo i Butare, yaravuze ngo ndafashijwe arinda apfa yuzura umwuka wera arigendera. Amagara ariko abagiye neza. Imana yacu nishimwe. Nuko arangije Herode ngo afata Petero biremera. Arangije nari ndimo mvuga imbaraga eshatu. Imbaraga eshatu yamushyizeho ngo icya mbere yamuhaye abasirikare 16 kumurinda, agira ngo azamushyire abantu iminsi mikuru ya Pasika irangiye. Amuha abantu abasirikare 16 kumurinda. Aho iyo mpageze ndavuga iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Ikigaragaza rero ko rugiye kurangira ni uko ibikurwanya birushaho kwiyongera. Abagukundaga bakakwanga, inshuti zikakuvaho, ibigeragezo bigaturuka impande zose, ariko uvuga ngo ruba rugiye kurangira. Icyo gihe ruba rugiye kurangira iyo urugamba rukomeye. Ama 16 naravuze ngo ubundi umwe we ntiyari kumurinda. Tuvugisha ukuri, umwe ntiyari kumurinda ufite intwaro. Icya mbere Petero araboshye, afite amapingu, amaguru n'amaboko, kandi none ariho n'abasirikare 16. Urumva yari kujya hehe? Mwiza ukuri. Ariko kuko rwari rugiye kurangira, rwari rwashyushye. Wenda nkiri kuri uyu murongo icyo nshaka kuvuga ni iki. Wenda reka tunibukiranye, wenda nguhe urugero rwa hafi rwihuse. Reba Abisiraheli bageze ku nyanja itukura. Urahibuka? Bageze ku nyanja itukura, Farawo ari inyuma, imbere ni inyanja itukura, hakurya no hakuno hari imisozi. Biravuze ngo ntaho Abisiraheli bari buhungire, mbese baheze hagati nk'ururimi. Baheze hagati nk'ururimi, ntaho kwerekeza hahari. Nta cyerekezo cyari gihari, bari hagati nk'ururimi. Nuko birumvikana ko batabawe n'imbaraga bigeze aho byari bikomeye. Reka mvuge ijambo, batabawe bigeze kuri finale. Gutabarwa kuri finale urabyumva, ugeze kuri puwe ya nyuma. Nabo rero niko batabawe. Abisiraheli babonye ijambo ravuga ngo Farawo abatuze, ngo Abisiraheli bagiye kubona amagare n'ingabo bya Farawo biri inyuma yabo byahuruye. Biravuga ngo Bibiliya avuga ngo Abisiraheli baratinya cyane, ngo babaza Mose bati yewe Mose, ubundi urinda utuzana nta mva zari muri Egiputa, nitwari kugwayo bakadushingura byibuza n'amateka yacu akazamenyekana, none watuzanye kugwa muri ubu butayu. Reka mbabwire, muri iyi minsi ijambo navuga nabwira abanyumva n'abakurikirana ijambo ry'Imana, iyo umuntu ageze mu kibazo gikomeye ahita yibagirwa ibintu Imana yakoze, akibagirwa imbaraga z'Imana. Ariko umuti wo gutsinda icyo kibazo ugezemo cyangwa icyo kigeragezo
ni ngombwa ngo wibuke iby'Imana yagize gute yakoze. yakoze impamvu mbivuze ni uko Abisiraheli, haleluya, amen kuva muri Egiputa by'ubwabyo uzi ko Imana yarinze guteza abanyegiputa ibyago bigera mu 10 byose. Icyago cya nyuma cya 10 nicyo cyatumye Farawo abarekura. Ariko Imana yabanje kubateza ibikeri, ibateza inda, ibateza amazi ahinduka amaraso, umwijima w'igikorwaho, inzige n'ibindi byose. Ibyo byose byaciye mu maso yabo barabibona. Abana b'imfura, ku cyago cya nyuma reka baricyo mvugaho wenda, abana b'imfura n'uburiza bw'amatungo bwarapfuye bageze gute? Bagombaga kwibagirwa ya maboko yabakuye hehe muri Egiputa. Ariko bitewe n'aho bageze nuko inyanja ibari imbere n'inyuma ingabo za Farawo, hakurya nako nta guhunga, baravuga bati turapfuye, bahita bibagirwa. Ariko reka mubwire, umuti wo kugira ngo utsinde icyo, ibuka iby'Imana yakoze. Haleluya. Nubyibuka bizagutera imbaraga. Ngo batakire Mose, bamaze kumutakira Mose bamaze gutakira Mose ajya imbere y'Imana babashye. Arangije yinginga Imana ati, Mana ndabigenza gute? Ubu bwoko ko atari ringe wibwiye kubuhagurutsa, akaba ari wowe wabimbwiye, none ubu bwoko biragenda bite? Ko ureba uko bameze abantu bapfuye, watuzanye gushira. Na Mose byari byamuyobeye. Uwiteka nimunyumvire, yururutse agiye kuvugana na Mose. Ariko ndashimira Imana nta cyitera ubwoba. Imana yumva. Gerardine yigeze aririmba ngo ntabwo yashyizweho n'amatora, ngo ahari manda yayo ngo izarangira vuba. Haleluya. Ugende tabisohoje. Ugende tabiso. Imana iriho, izahoraho, yahozeho. Ngo ni mwanzo tena ni mwisho, ni Arufa na Omega, ni itangiriro n'iherezo. Bivuze ngo niyo gutangira kw'ibintu byose, ni nayo herezo. Bivuze ngo nta wayiremye, numbaze ngo yariremye. Numwumve impamvu mvuze ibyo, umva nawe. Haleluya. Amen. Nimwumve namwe icyo Imana yabajije Mose, kandi Mose icyo abajije kirumvikana logikoma. Ushize muri logike, mu bitekerezo bya kimuntu byaragaragaraga ko ibyo avuga ari ukuri. Nyumvire. Arangije ngo Imana ibwira Mose, iravuga ngo niki gitumye untakira? Mu nyumvire. Ariko reka babaze. Buriya byatumaga Mose ataka ntabwo byari bihari. Nukuri byari bihari pe. Akenshi hari igihe usanga turira tuvuga ngo turapfuye, Imana yareba ibintu bituriza, ahanini kanatwihorera. Kubera iki? Kubera ko umeze nk'umwana w'uruhinja urimo urira kandi bererera aho ngaho. Ni urwo rugero ntanze. Impamvu uruhinja ruba rwandikiwe ibere uko byagenda kose, nyina ari aho, ibera aba ari ngombwa. Ariko Imana ibaza Mose ngo ni iki gitumye untakira? Ibyo ubona ko ari ikibazo, njye ndabona kidahari. Ndashimira Imana. Ahubwo bwira Abayisiraheli. Oya, buretse gato, buretse. Ibyo tubona ko ari ibibazo, ibyo ubona ko bikomeye, iri jambo mbabarire turigendanemo neza. Ibyo tubona ko bigeze gute bikomeye imbere y'Imana biroroshye. Umva. Imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka. Haleluya. Amen. Hari abo nigeze numva bavuga ngo imbere yawe ni nk'ubufindo. Ntabwo ndamenya ijambo ryitwa ubufindo icyo ari cyo, ariko urumva bashaka kuvuga ko ibintu biri very simple, byoroshye cyane. Haleluya. Ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe ni nk'ubufindo. Imana aribaza Mose ngo ni iki gitumye untakira? Njyewe ndabona nta gihari, ahubwo wowe bwira Abayisiraheli bakomeze bagende. Ubundi ninde wabahagaritse?
munyumvire ibintu Imana iri mubwira Mose. Ninde wabahagaritse? Ninde wabahagaritse? Ariko se Imana ndivuga ngo ninde wabahagaritse? Nta nyanja iri imbere yabo. Haleluya! Imana yacu irihagije, Imana yacu irashoboye, Imana ni inyembaraga. Numva ibihe byiza, numva ibihe byiza, numva ibihe byiza. Imana yacu ni inyembaraga, irihagije. Reka nkubwire, iyi Mana urabizi ko niyo ngo habayeho urugamba ntabwo ijya yiyambaza ibihugu bikomeye. Ntiterwa inkunga, nta ramforo bayiha, ikora mu bumana bwayo gusa. Demoneta, Imana ishimwe. N'ibikimuka byara. Imana ikora mu bumana bwayo gusa. Irihagije rero. Uwiteka tugire neza. Ntangije rero ngabubwira abayisire bakomeze bagende. Ubundi ramaze ati ya nkoni yawe ubundi uracyayifite? Mose ati ndayifite. Ndetse wowe uratetera urapfana kwizera ufite inkoni naguhaye. Uribuke ko yayiherewe Midiyani? Mana we, by'Imana ni byinshi. Tumva iyo nge ntangiye kuvuga birafunguka. Yayiherewe Midiyani, aragiye intama za hari Imana irimo kumutumita. Icyo ni igice. Ati ni inkoni jugunya hasi ibaye inzoka. Ya nkoni yabaye inzoka rero yageranye no ku nyanja. Urumva yari afite Haleluya. Imana iramubwira ngo babwire bakomeze bagende, nawe urambure inkoni yawe hejuru y'inyanja. Ubundi nkwereke. Imana ishimwe. Amen. Mose avuye kuvugana n'Uwiteka agarukana confidence. Uzari iyo twavuganye n'Uwiteka, Imana yakubwita mwana wanjye humura, mbikozeho ndagutabaye. Nitabi bikoza ako kanya. Buriya reka mbabwire muri urugendo rw'agakiza n'imvugo y'Imana ijye dusunika sha yarangize katumaze iminsi kavuga uti nubwo nshonje ariko Imana yaravuze, nubwo ntaragoringa mu buzima nk'ubu nguyu ariko hari icyo Imana yambwiye. Haleluya. Mwene data udukurikiranye uri kutwumva, ndagira nkubwire ngo nubwo babaye ariko reka nkubwire. Haleluya. Amen. Ubwo hari icyo Imana yavuganye nawe, uhumure. Imana izaza kandi ntabwo izaceceka. Amen. Amen. Arangije Mose ngo arambura inkoni hejuru y'iki? Y'inyanja. Nuko Uwiteka ahamagara imiyaga, ahamagara umuyaga. Uvuye mu birere bine, uhuha amazi ya ruguru arahagarara. Ndashimira Imana ko Imana igifata amazi. Imana ntari icyo tumvira Imana ze. Nta nakimwe. Umuyaga wose wahuriye ku nyanja itukura. Uhuha amazi arahagarara. Ngo haboneka marayika afata amazi. Umuyaga ukora urukuta rw'amazi. Hepfo nayo aragenda. Uwiteka yumutse ubutaka kuko Bibiliya avuga ngo bambukiye ahumutse. Ariko Imana turemera ahumutse. Imana nishimwe. Bambukiye ahumutse. Hanyuma barambuka. Nimwumve rero muri byavuze ngo iyo Farawo abimenye ngo yari gucisha make akitonda, ngo yabonye inzira y'amazi agira ngo ni inzira isanzwe sha yababa data we, agira ngo ni inzira isanzwe. Farawo rero arashogoshera, ariko reka mubwire inzira Imana iciye umukiranutsi umunyabyaha ntazayinyuramo. Umva ndafashijwe. Haleluya. Amen. Imana nishimwe. Inzira Imana iciye umukiranutsi nta munyabyaha uyica. Niyo mpamvu muri Yesaya 3:5-8 aravuga ngo kandi hazaba inzira nyabagendwa. Iyo nzira izitwa inzira yo kwera no gukiranuka. Abandi b'imitima ntibazayicamo, ngo ahubwo izaba ya babandi. Ngo abagenzi niyo bababaswa. Umva niyo utaba warize garidiyene. Yego, uba utazi gusoma IUOAE. Niba utazi 1, 2, 3 kugeza ku 10. Yego, ariko mu mutima wawe hari inzira zigana hehe? Ariko mwahaye Imana icyubahiro bari kumva. Haleluya. Mu mutima hari inzira zigana hehe? Isiyoni. Ngo iyo nzira ngo ntabwo uzayiyoba. Niyo nta primaire ufite, nta garidiyene, umva nta nazande sokuru ku rusengero. Nta kaminuza, nta secondaire, nta PhD, nta doctora, umva nta professor. Wowe ukaba ufite mu mutima inzira zigana Isiyoni. Uratambuka.
haleluya. amen arangije rero nimwumva agashyi Uwiteka yakoze, umupagani ashaka kuyinyuramo witwa Farawo n'ingabo ze. Umva, umunyegiputa wa nyuma akandagiye mu mazi, umwisiraheli wa nyuma yavuyemo. Imana ibwira Mose iti inzira naciriye abana banjye nta mupagani uyinyuramo, none subiza inkoni yawe hejuru y'inyanja. Nuko arangije ngo arayirambura, amaze kuyirambura amazi arongera agira gute? Araterana. Kandi ubwo niko ingabo za Farawo ziri hehe? Ziri mu nyanja. Nuko Imana yamwije tugire neza, haleluya. Amen. Niko ingabo za Farawo ziri he? Mu nyanja. Ijambo riravuga ngo mu gicuku cya nyuma, ndashimira Imana ijya irwana ikarwana kuri finale, ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'abanyegiputa. Bibiliya iravuga ngo bacikamo igikuba, arangije ngo akura inziga ku magare yabo, bituma kururika ruhije. Ngo abanyegiputa baravugana bati nimuze duhunge Abisirayeli kuko Uwiteka barengera akarwanya abanyegiputa. Nuko nguko uko ibyo kwa Farawo byarangiye. Farawo n'ingabo ze bashira mu nyanja, ariko abana b'Isiraheli barangije barambuka. Nibwo Miriyamu yateruye indirimbo, n'indirimbo yitwa Tehila, indirimbo uhimbiweho ako kanya. Iyo ndirimbo ya Tehila ni indirimbo ije ako kanya. Nibwo barimbye bavuga ngo nimushimire Uwiteka kuko anesheje bitangaje, ifarashi n'ubuhetsi yabiroshye mu nyanja. Ngubwo ubutabazi bwabonetse, haleluya. amen Nsatira umusozo rero, ari ndimo nguha urugero. Hano ku Bisiraheli urugamba rwari rukomeye, ariko urebye uburyo Imana yabatabaye, rwari rugiye kurangira, niwiriwe nako kanya Imana yose ibirangiza. Aha wenda urundi rugero nafatiraho, Morodekayi yatabawe urumambo barumanitse. Kuko Hamani yazinduwe no kujya gusaba nde? Morodekayi ngo amumanike mbere yuko ajya mu nkera y'umwami. Agiye kumusaba. Ahageze nabwo asanga ijuru ryatabaye. Bihurana nuko umwami avuze ngo urwo rumambo yari yashinze, Hamani washinze urwo rumambo ni aba ari we urujyaho. Ariko Morodekayi yari agiye kumanikwa. Kandi Abayuda nabo batabawe, siniwe mbivugaho cyane kuko siho murongo ndimo, siho twasomye. Abayuda nabo batabawe amatangazo yamanitse. Akenshi Imana igikunda kudutabara kuri finale. Ndabyibuka kera mu bukwe bwanjye, Imana yambwiye ngo ubukwe bugitangira ngo ntabwo uzambona, ngo ariko ngo uzambona kuri finale. Uzi ko ariko byagenze. Nakoresheje inama, nk'inama ya nyuma nakoresheje, nabwo haje umuntu umwe w'inshuti yanjye, dukunda kwita papa pape, n'uw'inyamirambo, niwe waje hariya mu mujyi dukorana inama. Abadize turayikorana n'abandi neza, ubona ko butakibaye, haleluya. Tumeze twarangije tubona nta nzira z'amafaranga bitazakunda, ariko iryo Imana yavuze iraririnda ikarikurikirana. Bagira ngo se amafaranga ntiyaje, y'ubukwe yaraje, buraba n'inkwano n'ibiki byose mu kanya gato gusa ijuru riba ritamuruye. Rero njyewe nagiye mbona Imana intabara kuri finale. Rero ntitukagira ikibazo, akenshi Imana igitabara urugamba rugeze aho rukomeye ari ikotaniro, ariko Imana ikahaba. Yesu nashimwe. Hanyuma rero nari ndimo mvuga ko Abayuda batabawe nabo amatangazo yahise amanurwa, hanyuma ahubwo birahinduka. abaribo bagira ububasha niyo wa murongo wawumvise uvuga ngo ku munsi wa 13 mu kwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa, ngo niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha, ngo ariko birahinduka, Abayuda baba aribo bagira ububasha ku banzi babo. Ikintu nabwira umuntu uri kunkurikirana, haleluya, umaze iminsi unyura muri situation difficile, mu buzima bugoranye, mbese Imana yavuganye nawe nibyo, ariko urabona nta cyerekezo cy'ibyo Imana yavuganye nawe. Ariko reka mubwire ngo mu kanya gatoya Imana ishobora kubirindura ibintu gusa ukabona birahindutse, bikemera mu izina rya Yesu. Bijya byemera ku ijambo ravuga ngo ari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwajya guke impundu zikavuga. Si igitangaza rero
uyu munsi waburira ariko ejo ugaseka. Voilà. Imana iduhana umugisha. Rero narindi ku ijambo rivuga ngo Petero bamuhaga abasirikare b'iki 16 bose bari abiki, ariko ko rugiye kurangira rwakomeye. Yego, imbaraga bamushyizeho ni amapingu, amaguru n'iki n'amaboko araboshye. Izindi mbaraga ni abasirikare 16 bafite n'intwaro. Umva imbaraga ya gatatu. Uzi ko bamufashe bakamushyira muri gereza. Petero bamufungira hehe? Muri gereza. Petero rero ngo bamushyire muri gereza, arindwa n'umusirikare, umwe ajya ku mutwe undi ajya ku birenge. Wumva nta kunyeganyega. Petero yumvaga byarangiye. Yego, ariko haleluya, amen. Hari korari nakunze y'ahantu bita Mukove iririmba ngo reka tubabwire imbaraga z'amasengesho. Iryo jambo turiho. Bivuga amasengesho ni bombe ikomeye cyane, iratigeza igatigeza ibihome bya shitani bikariduka. Ngo burya gusenga ni bombe ikomeye. Noneho nubwo Petero yashyizweho imbaraga 3 gutyo, haleluya, ariko yafunzwe, ijuru ritamufunze. N'abana n'abantu bamufunze, ariko ijuru ntabwo ryamufunze. Ikindi nta cyaha Petero afite, reka da, no kwa Herode nta cyaha yahakoze, ahubwo arazira ubutumwa bwiza, of course. Yego, ijambo rero nakunze, haleluya, ngiye gusoza dusenge. Ijambo nakunze ni ijambo rivuga ngo abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Haleluya, amen. Ubu dufite ikibazo, abakristo bo muri iyi minsi barasebanya. Arumva mwene se yagize ikibazo cyo mu bugingo, aho kugira ngo amusengere akamuvuga. Nuko uko tubayeho, ugasanga runaka twamwamamaje mu mbuga nkoranyambaga, yaribye, yakoze ibyo, ugasanga ahubwo wumva twashyuje umunwa turavuga barokore. Ariko se nicyo cyari gikwiriye? Imana yapfushije natwe, aho kugira ngo turire Imana, tubabazwe n'umuntu wayo warimbutse kuko yapfuye ahagaze ubugingo si buzima, ahubwo turamuvuga tugatiza abadayimoni umurindi. Ubwo se ari twebwe n'uwo nguwo ukijwe ninde? Wowe yagiye mu ntege nke, none se wowe uri kumuvuga? Voilà, iki kibazo abarokore dufite muri iyi minsi. Gusenga byo ntabyo tuzi, twaragabanyukiwe, ariko kuvuga byo ni ibyacu. Gore Imana iturengere, ntabwo ari ugusebanya, ariko ni ijambo ry'Imana turimo. Tujye turira umurimo w'Imana, turira abarimbuka. Mwene so umenye ko ari urugingo rwawe, nakomereka akagira ikibazo mu bugingo, ahubwo umusengere aho kumuvuga. Voilà, Imana rero tugire neza. Abitorero ngo barasenga, ndimo kuvuga imbaraga z'amasengesho, nazo ngiye gusorezaho. Imbaraga z'iki? Z'amasengesho, niyo nayo ndirimbo twaririmbye. Haleluya, amen. Nuko abitorero ngo basenge, banyeganyeza intebe y'Imana. Ubundi umunyamasengesho agomba gusenga kugeza igihe ibyo asengera byemeye. Haleluya, kuko muri byavuze ngo nimucogore gusenga kugeza ubwo Yesu azaza. Umunyamasengesho rero, nabonye bo muri iyi minsi tujya no mu butayu ngo twagiye gusenga, ugasanga turifotoje. Twagiye runaka ukifotoza uri ku rutare runaka ukohereza abantu. Kose ayo masengesho ya publicité nayiki? Kuko Bibiliya iranavuga ngo nusenga ntagire ubimenya, karaba mu maso wisiga amavuta. Ariko twebwe duhita tubyohereza ku mbuga nkoranyambaga, bakabona ko umuntu tuba twiyemera ngo tugaragaze ko dusenga cyane. Ntumbaze ibyo tubamo. Nuko ariko ngo nusenga ntagire numenya ko wagize gute, niwiyiriza mbese bijye bibi byawe. Mu yandi magambo, ibizagaragaza ko usenga bizivuga. Ntabwo kuba wifotoje ari byo bizagaragaza ko wagiye gusenga, ahubwo turashaka ibisubizo byavuye muri aya masengesho. Ni iki wakuyeyo? Nawe ifoto wajyayo ejo rwose ukongera ukagwa ugacumura. Ariko se wavanye izihe mbaraga? Ni iki kiri kugaragara? Ni iki wakuyeyo? Mane turengere cyane. Rero turi muri uyu mwanya, haleluya, ndagira ngo bene data mbakangure, murimo munyumva, haleluya, mu gusenga harimo imbaraga.
mbese numva indirimbo ibihe nsenga Uwiteka ngo bijya bintarura mu mpagarara ngo ninjira ahantu data ari mukanyira ibyo nyine byose ngo mu bihe by'umubabaro ngo ibyo bihe byo gusenga bijya bimpumuriza umutima ngo narangiza ngatsinda ubukana bw'umwanzi mu bihe byo kugira gute muri byo avuga ngo ndetse n'umwana muto uzi kugira gute ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga kandi ntitwibagirwe ne pas oublier haleluya ntitwibagirwe yuko gusenga kwacu yuko tujya hose kugera ku Mana data Mana yacu nishimwe masengesho arakora masengesho ni intwari ikomeye haleluya niyo atabaye Meshaki Saduraka na Abedenego bava mu itanura ry'umuriro nta mwotsi wabanutseho amasengesho niyo yatumye Daniel ararana n'intare ibesho urarane nazo nuko kurigata bamaze gukuramo Daniel bashyizemo abamugambaniye hari n'igufa se ryageze hasi kubera iki nta masengesho bafite ntibasenga ntabwo bagira gute ntabwo basenga ariko uwasenze haleluya afite protection afite uburinzi bw'amasengesho bivuze ngo intare yo mu muryango wa Yuda haleluya ubundi Daniel bamujugunye mu ntare babaze kumujugunya mu ntare nuko iyo mu muryango wa Yuda kuko ngo nayo ni intare kwa Dawidi shaka ibagije ibirimanukiye ngo yimanukire ibigeze hehe mu ntare sanga ibumba iminwa y'intare donc Daniel yagiye kugeramo isanga intare nkuru yazigezemo ivati mbahaye ikiraka mu ndindiriye umuntu ntagiye n'umukoza n'urwara nimusoza mukarinda neza nta n'urwara ndabahemba arangije Daniel agerayo asanga intare zabaye intama ntumbaze asanga zimeze nk'izabaye intama hari ntiziryana ngo ziramworosa zikajya zimushyiraho apfa ayiwe data we zikamushyiraho amoya mbese uburingiti intare zari nyinshi Daniel azijyamo arashyuha neza ararana nazo haleluya bukeye Dariyo haleluya abyuka ajya kubaza ati Daniel mugabo ukundwa Imana yawe ukorera iteka yakurinze aravuga ati mwami Nyagasani ari wowe ntabwo nagucumuyeho ari n'Imana nkorera yo mu ijuru data wa twese sinayicumuyeho yari kubuzwa n'icyo kundinda Imana yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare wowe uri kunyumva reka nkubwize ukuri haleluya Imana uyu mwanya tuvugana yakohereza marayika wayo yarangiza akabumba iminwa y'intare ibyo bikwasamiye indwara ibibazo biki abo bazima abadayimoni imyuka ibyo bikugendaho Imana yabumba iminwa y'intare yarangiza ikakurengera ku mugaragaro kandi haleluya reka tuvuge ngo Imana nibumba iminwa y'intare Imana ibumba iminwa y'intare bikwasamiye ibibumba iminwa nuko Daniel rero amaze kuva mu rwobo rw'intare Dariyo umwami aravuga ati umenya hari intare zanjye zitakiryana zarabaye intama muhamagare ba bandi bamugambaniye bashaka ko Daniel intare zimurya mumushyiremo turebe barazana ngo ariko icyambabaje rero ngo ni abagore babo n'abana bazize iki ko abagambanye bari abagabo hari icyigisho nigeze mbwiza kivuga ngo icyaha cy'umuntu umwe gishobora kugukurira umuryango wose akaga buriya Akani uribuka ko yakoze icyaha ari umwe ariko byakurutse ku muryango we no ku Bisiraheli cyari ikibazo bituma bicwa bageze ku gasozi ka Ayi ariko bigeze kuri Akani amaze gufatwa bazanye umuryango we wose bawutera amabuye n'abadanye niko byagenze rero Imana iduhe kuba mu buzima bukiranuka ngira ngo dusenge rero haleluya abitorero barasenga basengera Petero ngo basenge intebe y'Imana iranyeganyega amasengesho y'abitorero abuza Imana amahoro ndashimira Imana haleluya ijya yumva gusenga Imana ijya yumva Imana yo mu ijuru irangije icurika amaso mu isi kubera gusenga haleluya Imana icurika amaso mu isi irareba iravuga ati bite ko numva abitorero bambujije amahoro bimeze gute yumva barimo baravuga Petero batarafunze irebye mu isi Imana ibona Petero ari muri gereza kandi noneho Imana isanga iryo joro Petero niryo rya nyuma arayemo kuko twasomye ngo araye ari bumusohore bivuze ngo
niba byari bigeze nka 9 z'ijoro yari araye ari bumusohore byari bugiye gucya ngo bahite bamusohora nawe ajye kwicwa. Kandi kamubwire Herode yari yabwiye abayuda ati mugende mubwirane n'abatari bahari muze. Ubwo urumva ko stade yari gukubita ikuzura aho bari kwicira umukiranutsi. Ariko ndashimira Imana yarinze Petero natwe iraturinze. Haleluya. Niyo yaturinze corona, iturinda ibyago n'abandi iki cyorezo, hariho n'abagikize n'uwatashye n'igare rye nyine ryari ryaje. Ariko turashimira Imana ko Imana ize kurinda. Haleluya. Nuko rero turi mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Amasengesho ya Daniyeli y'abitorero abuza Imana amahoro. Amaze kubuza Imana amahoro, intebe y'Imana iranyeganyega. Imana irebye mu isi asanga Petero arafunze. Ijuru rihita ryanzura ubutabazi bwihuse. Hari icyo bita intervention rapide. Intervention rapide, reka dukoreshe n'ubutabazi bwihuse. Nakangura bari kunyumva ngo Imana ibaremere ubutabazi bwihuse. Haleluya. 2021 mwakire intervention rapide. Mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, mu kwa kane, mu kwa gatanu, mu kwa gatandatu, mu kwa karindwi, mu kwa munani, mu kwa cyenda, mu kwa 12. Imana ikuremera icyo bita intervention rapide cyangwa ubutabazi bwihuse. Ubwo butabazi nabwo Imana ijya butanga. Haleluya. Ariko nanone biterwa n'uri gutabaza uwo ari we. Ubundi kwa muganga habaho abarwayi ariko hakaba no muri urgence. Muri urgence ni abantu ni indembe zihutirwa ziba zikeneye kuvurwa byihuse. Bene umuntu rero arigijwe rero bagasanga ari mu ndembe zihuse zikeneye intervention rapide. Haleluya. Mana tugire neza. Imana itayanzura intervention rapide cyangwa se bwa butabazi bwihuse, ihita ituma marayika ushinzwe kurwanirira abera witwa Mikayeli. Mana nishimwe. Iramubwira ngo ubu nonaha ubu tuvugana manuka. Haleluya. Ugende ujye muri gereza. Umukozi wacu cyangwa se umwana wacu, intumwa yacu ntumbaze arafunze. Petero ari muri gereza. Kandi Imana umva ikindi kintu cyarokoye Petero. Imana yarebye kuri gahunda ifite kuri Petero, isanga imufiteho umugambi muremure. Wibuke ko Kristo yari aherutse kumubwira ngo kuri wowe niho nzubaka itorero ryanjye, niyo amarembo y'ikuzimu yazikuka ntacyo azagira gute azaritwara. Urumva Herode yaragiye kwica Petero igihe cyo gupfa kitaragera. Igihe cyawe cyo gupfa kitaragera, Imana itarabyemera, ntacyo waba. Haleluya. Niyo mpamvu natangije ijambo rivuga ngo ni Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Ijuru ribwira marayika ngo manuka mu isi ni nijoro barasinziriye. Iri ni ryo joro rya nyuma Petero araye muri gereza. Diro yirangize muri iri joro. Reka nkoreshe ku mvugo zo muri bize we. Genda aferi wirangize. Kuko mfashijwe ndagirana. Aferi yirangize hehe muri iri joro. Rero yirangije urari umusohoye bajye kumukuramo bamubure. Ariko ndashimira Imana sha. Imbaraga z'ijuru zambanutse. Arangije abageze gute marayika yamanutse. Nimwumve ya gereza bagiraga gute? Bafungaga, bari bafunze ngo Petero adasohoka n'uburinzi bwose bamushyizeho. Banyumvise ya gereza marayika yigezeho. Bageze ngo se yigeze akomanga. Ariko ndashimira Imana. Mu ijuru hari Imana yifitiye imbaraga zihagije. Yego. Yagereza marayika bayinjiye adakomanze. Feri ya mbere ayifatira mu cyumba Petero afungiyemo. Kandi Petero yari afungiye ahantu ha wenyine kubera ko ni imbohe y'umwami. Ngo abahagaze aho ngaho. Umva abasirikare bari kumwe sinahabari ntibigeze babona marayika. Ariko Petero Imana imuteza amatwi y'umwuka sha. Haleluya. Imana ibamera amatwi yo kumva ijwi rya marayika. Iramubwira marayika komba Petero mu mbavu ngo aramukangura ati byuka n'ingoga ngo iminyuri muva kubaho kugira gute iragwa. Imbaraga ya mbere ntivuyeho, hari igitangaza kibaye. Reka nabi marayika akuyeho kugukiza ibintu bikugose n'uwo mwanya ku Mana. Imbaraga ya kabiri byari abasirikare bari bamurinze bakoze amabariyeri. Arangije aravuga ati rero ngwino nkurikira, fubica umwitero wawe nkurikire.
twihuse ngo banyuze ku barinzi ba mbere ngo bagera no ku barinzi ba kangahe ba kabiri. Marayika arababwira ati mwebwe ntimugire ikibazo n'abazaniye imfashanyo. Akora mu mfashanyo yitwa ibitotsi. N'utagonaga aragona, byari nijoro. Ingabo zirasinzira, zari zirinze Petero, zigira gute? Zirasinzira, ziragona, ntizamenye ibyabaye. Urabizi umuzamu aba agomba kuba maso, umurinzi aba agomba kuba maso, ariko marayika abatera inkunga y'ibitotsi sha. Haleluya. Yemwe abanyumva, haleluya. Ibiduhiga n'ibihume dutabarwe. Amen. Numva afashijwe. Ibintu biguhiga n'ibihume nurangiza nibisinzire. Imana ibihuma amaso, ni Imana igutabare mu izina rya Yesu. Kandi Imana yabihuma amaso. N'ubwa mbere se ijambo ravuga ngo Uwiteka we gucyaha kwawe kwatumye amagare n'amafarashi bya Farawo bisinzira guhwera. Hari ibintu Imana yasinziriza ikabihwereza. Haleluya. Binyibukije ikindi gihe Gehazi yasohokaga mu gitondo arebye hanze abona ingabo z'Abasiriya zagose, asubira mu nzu agira gute? Abwira shebuja ati turapfuye. Shebuja aramuseka kuko yabaga mu mwuka. Mbifuje gutura mu mwuka. Twavuze ngo amen. Amen. Haleluya. Aramubwira ati yaba waruzi ingabo zo mu ijuru zitugose ntabwo wari gutinya Abasiriya. Imana yacu nishimwe. Nuko Elisa yinginga Imana ngo ihumure amaso ya Gehazi. Ubu rero tugira abantu mu itorero no mu murimo w'Imana. Haleluya. Baba bameze nka Gehazi. Baba bameze nkande batagira amaso y'umwuka. Akaba araho gusa ariko ntayerekwa. Rangira ati ngayo nguko. Haleluya. Imana izihuma amaso ingabo z'Abasiriya zirahuma, zimaze guhuma nuko Elisa zigenza uko ashaka. Petero nawe ingabo zihuma amaso, zimaze guhumwa amaso birangije bigenda gute? Ngo barakomeza babacitse ayo bariyeri abiri ngo bagera ku irembo rikingije urugi rw'icyuma rijya mu murwa. Urugi rubonye marayika niwe wari uri imbere, rubonye Petero vuga ngo ruribwiriza, ruravuga ngo nakingiranye benshi, ariko abangaba bo ntabwo nabakingirana. Marayika nanjye urugi ruravuga ruti marayika nanjye arantegeka ndibwiriza nikingure. Ibyo inzugi urwo rugi rurikingura, marayika asohora Petero muri gereza. Reka nkubwire wowe ufite ibibazo n'ibigeragezo, reka nkubwire ngo marayika yagusohora mu kibazo maranye iminsi. Ijuru ryagutabara rikagukura muri ibyo bibazo by'ingutu umaranye iminsi waburiye